Turifuza kubasangiza ubuhamya bw'abashakanye bitabiriye amahugurwa ya Bandebereho yateguwe na Rwamureke. Nitwa Mwumvira David, nkaba naravukiye mu murenge wa Shingiro, akarere ka Musanze, nkaba narashakanye na Mukeshimana Jeanne d'Arc. Tukaba dufitanye abana batatu, abahungu babiri n'umukobwa umwe. Muri makeya nashatse muri 2006. Ubu tumaranye imyaka 16 tubanye. Ubwo twaje kugira amahirwe tubona abahagarariye Rwamureke baraza baratubwira bati tujye kwiga, baduha amasomo yadufashije guhindura imyitwarire, kuko uko byari bimeze kera twagenderaga ku mico ya ba sokuru na ba sokuruza, uko bari bameze bakitwa abatware mu rugo, natwe twumvaga ko tugomba kuzaba abatware mu rugo. Ariko tukimara kubonana na Rwamureke, amasomo baduhaye cyane cyane gender n'igitsina, twasanze ko imirimo nta mirimo y'umugabo cyangwa iy'umugore, ahubwo imirimo yose bayihuriyeho, keretse iyo twita imiterere karemano. Muri make Rwamureke yadufashije kugira impinduka mu rugo no kugira impinduka mu myifatire, haba mu baturanyi ndetse no mu rugo rwacu muri rusange. Murakoze. Murakoze. Fata neza Amazina uruhinja. yanjye nitwa Mukeshimana Jeanne d'Arc, nkaba narashakanye na Mwumvirimana David. Twagize amahirwe rero yo kubona ibiganiro bya Bandebereho. Bandebereho itari yaza, imirimo myinshi yaharirwaga umugore, umugore akavunika, umugabo yicaye, mbese ari umutwara, ari umuyobozi. Ariko tumaze kubona izo nyigisho, umugabo twarafatanyije muri byose, aramfasha, tubaho neza. Ubu twateye imbere kubera Bandebereho. Murakoze. Turabikora. Turabikora cyane rwose. No mu kwiga hari abari bacitse intege mu kwiga, ariko njyewe mbabwira ko kugira umuntu ubone ubumenyi ugomba no kugira icyo wigomwa na contribution wayitanga, ariko ukagira bwa bumenyi. Buriya muri makeya iyo habaye impinduka mu rugo, cyane cyane nko mu cyaro, usanga abaturanyi bavuga bati ngo yari inzaratsi, ngo yari isombe. Bityo rero bigatuma tunafite na slogan nziza ikubiye muri byo byose twize, ivuga ngo "Inganzwa mu baswa, intore mu iterambere". Bivuga ko iyo ntabwo wagendera ku myumvire y'abaturanyi, ahubwo wowe urakora bya bindi wigishije bakakureberaho, bigatuma nabo bahinduka.